Okay bari it's about sample bakunda cyane baza ku mutima. Uyu munsi rero ngarutse kuri za channel zisa nkaho zikora ibintu zidafite amakuru ahagije. Ukabyuka mu gitondo akubwira ngo we have removed your channel from YouTube. Iyi message abantu benshi amaze kuyibona guy. Ukikimomo nawe iyo message yari yayibonye ariko kubw'amahirwe bajya bavuga ngo ibifi nini bijya bimira gato. Amahirwe rero kikimomo agize nuko channel yiwe isa nkaho ari nini guy. Niba rero kikimomo channel yiwe bayisiba ariko wowe urinde kudasubirwa channel. Nagarero kikimomo na mwanafunzi byabo mubayeho guy. Ariko bw'amahirwe we Rokikimomo yagize amahirwe mwanafunzi nawe yagize. Rokikimomo yankumye cyane. Ira channel yiwe irahambaye. Ibazo ko ejo nakoze video mvuga kuntu channel yiwe yasibwe. Ariko umuriro mbana mukeya video yanjye ijya muri processing iri kuyuploading. Hashize make sanga yagarutse guy. Icyo gihe ntago byabaye ngombwa yuko nyuploading. Umwanya nyine natakaje niki wabaye impfabusa guy. Ibaze Rokyarakubiye guy no musani arakubiye guy. Channel yiwe kabisa isinyereka yuko burya atari channel yo kuvogerwa guy. YouTube no yahaye respect ukora piri mu masaha atarenga 2 bakahitagureza channel guy. Icyo kintu nango kibaho. Okay rero ibyo nandi kubabwira kibano Rokikimomo we na channel yiwe iyo batayigarura we n'umunfluencer ufite izina mu Rwanda. We ntago byari kumutwara igihe kinini kugira ngo abashe kugira aho ageze. Yego yarafite sabu nyinshi cyane ntago yarafite ahubwo arazifite kuko channel yiwe yagarutse. Yarafite sabu nyinshi cyane gayo umuntu atakwiyumvisha channel ibiri hejuru ya miliyoni 1,300,000 ntago bari sabu nyeya cyane kuko ku munyarwanda abari nyinshi cyane ujyanyeje n'aba influencer dufite bakomeye gaye kuko usanga n'abahanzi dufite bafite izina ugasanga batari buzuza nizo sabo nk'urugero ba Bruce Melody ba The Ben n'abandi gaye. Rero babikuye gake kugira ngo usange channel ifite basabo bangana kuriya isibwe babikuye gakeya ariko nyine content runaka nyine ukora ishushirisha gaye nababyi icyo bita deceptive activity na misleading. Ayo magambo nabasone kisobanuye mugira ukora content ya runaka mugira ukora icyo bita title ariko cyane cyane bigahurirana na content ukora runaka. Muri ubwo buryo rero icyo ndavuga buriya kugira ngo wirinde kugira ngo channel zasibwa ariko cyane cyane ku bantu bakora wenda ku byamamare bagakora ariko cyane cyane bafokasinga ku bintu bijyanye na politiki nukuzagira akora video usa nkaho cyane cyane kugira ngo ushyireho ubwirinzi 100% ugaragara nubwo abari byiza cyane gaye. Niyo ni inama nkubwiriye kugira ngo ubashe kugira ngo ujye mu bintu uri deep. Cyo mbere no kugira ngo bakebure kugira ngo mutazaza muza muboneka muri cya kiciro wakira message akubwira ngo we have removed your channel from YouTube. Ibyo bintu benshi na benshi bagiye babona message igiye zitandukanye ariko benshi na benshi nago bibashimisha gaye. Niyo mpamvu bashaka kugira ngo ku bantu bose badukurikira ku muntu wese washatse kugira ngo YouTube ubere nk'isoko ry'amafaranga cyangwa isoko ry'umurimo kugira ngo ajye mu bintu abizi cyangwa ajye mu bintu afite amakuru ahagije. Nibisanzwe rero icyo nakubwira nuko ibyo ngibyo nakubwiye bishira ko ari byo byakoze kuri channel ya Rocky Entertainment ariko cyane cyane nago turishwa kuri byo ni 95% nicyo cyabiteye icyo bita deceptive activity cyangwa misleading muri ubwo buryo gaye. So rero ubundi bashaka ko niba umuntu muri Miss YouTube yazanye icyo bita robot isigaye checkinga akantu ugasanga kunosa akantu ariko nicyo bita viole cyabonetse kuri ya channel ya Rokikimomo. Wibuka ko mu minsi yahise nyuma yuko bajya gusiba channel yiwe hari owning Rokikimomo yavuze ngo channel ya minsi nago imeze neza nago iri performinga neza nago biri kugenda neza. Ashira kanya gato ajya muri Amerika hashize kanya gato akora video nk'ibisanzwe nyine akora video. Jo channel yiwe twumva message twumva yuko yasibwe ariko bw'amahirwe akora appeal nababwiye yuko yakora appeal cyane yo bari kwimugarurira yagize amahirwe akora appeal iragaruka akwijana ko akora content zijyanye no muri Kongo gukora appeal babikuye gake kugira ngo channel igaruke. Rero bajya bavuga ngo channel ibifi binini bijya imiri bitoya. So rero Rokikimomo amahirwe yagize cyane nuko channel yo ari isa nkaho ari nini usanga amachannel arengeje miliyoni babikuye gake kugira ngo ukore appeal nizigaruke gaye ariko bw'amahirwe yagarutse gaye na makuru meza nyine
nyine bari basanzwe bakunda Rocky Momo, kuko iriya channel yari kuzabaza abanyarwanda benshi kuko ari channel isa nkaho ihereza amakuru abantu gaye. Uribaza ngo channel zikomeye cyane cyane mu dukomeye mu Rwanda za Makarwa Gasabo ko akora bijyanye na Kongo n'injyamo M23 kukibo bo batabahaye ibihano n'ibindi. Uzibuke Mama Rwa Gasabo akora video cyane cyane arakora agaragara biriya nibyo YouTube bishaka ku muntu ukora video asa nkaho mu bya politics agomba kuzajya aragaragara mo gaye. So rero nawe nubikora ukabona YouTube itari yagusubira channel umenye yuko isa n'isaha inkoni ije, kandi YouTube muri minsi nambabazi ifite na tolerance ifite ku muntu uwari we wese. Uribaza warukiye kwibaza kino kibazo wowe n'umukoresha YouTube ukora content runaka, ukibaza ese ndinde ngewe wo kudasubirwa channel mu gihe Rocky Momo ashora kumusibira channel mu gihe mwanafunza musibira channel wenda Rocky Momo yagize wa mahirwe akora piri channel we iragaruka, ariko si wowe channel yawe yagaruka, mwanafunzi we ntago nagarutse ariko bw'amahirwe afite akandi ga channel ka performance karazamuka, ariko si wowe abasaba batarenze n'igihumbi wowe baza gusubira channel ujye kuzakora piri igaruke, ntago bishoboka gaye. So rero nibyo twifuje kubagezaho kugira ngo tubasone igishora kwa cyateye channel ya Rocky Momo Rocky Entertainment gusibwa. So rero icyambere nago turirwa tuvuga ngo ko yasibwe n'ibiki, icyambere amahirwe yagize nuko yagarutse kandi n'ibyishimo. So ndakuna cyane so Boss Sampro, ariko nongeye kwibutsa ku muntu mushya numushaka kujya mu kiciro cy'abantu babasha kuba bagaininga amafaranga kuri YouTube, kuba uri profession, tugufasha kuba profession, waba uri beginner waba uri professional waba uri kwihugura, tukakubwira kirazira icyemewe n'ikitemewe kuri YouTube, akubwira content runaka ni biki byemewe mu gukora content runaka, mu edit ni biki byemewe mu gukora edit ni bigemewe ni bitemewe, ni ukabimenya gaye, kuko abajyavuga ngo udafite amakuru hagije ntabwo wamenya ibikubiye mu byo ushaka kujyamo. Kuba deep mu bintu birafasha. Rero icyo nakubwira bino bintu tubispeninze mu gihe kinini, dufite experience ihagije kugira ngo dubashe gufasha beginner guhera kuri zero kugera kuba abaye professional. So rero it's a Boss Sampro bakunda cyane. Iyi video niba ubonye ko ari umuntu yafasha ufite content zijyanye n'izo mbabwiye mu buryo kwirinda ijambo ryitwa deceptive activity kuri channel nuko wamusharinga no video kugira ngo abashe asobanukirwa ino video muhiture nibasanzwe akora ibyo ngibyo n'amakuru afite ahagije gaye. Ariko mbibutsa ku bantu bashaka kuba professional, hari WhatsApp yacu ihoraho kadusobanura tukagufasha, katubwira ko ushaka kuba professional ni iki nakora, ko ushaka gufungura YouTube channel buryo kuyibyariza umusaruro ni iki nakora. Ya WhatsApp yacu ihoraho 0788440431 24 hours duhari gusobanura cyangwa gufasha abantu bose batwandikiye badusobanuza buri kibazo cyose baba bafite, na watwandike tubari kumusubiza ikibazo cyose uba ufite, inyuganizi uba ufite yose gaye. Ariko wibuke yuko tunatanga na service gufasha kugira ngo ube professional mwiza, wenda harimo kuboostinga channel yawe, ko wagira abasubscribers 1000 kuri channel yawe, ko kugira watch time 2000 kuri channel yawe, ukaplayinga ukajya mu kiga cya YPP YouTube Partner Program. Nabindi rero nuko wakurikije instruction na YouTube gaye. Muri iminsi instruction na YouTube iragoye cyane, udafite amakuru yakugora cyane. YouTube iroroshye cyane ariko ni ikomeye cyane, kuko hari abantu bamara igihe kinini cyane kuri YouTube batabasha no gukora n'amadolari 5, ariko ugasanga nyine agifite ikizere yuko azakora amafaranga kuri YouTube. Icyo kizere rero nicyo gituma abantu nyine badashika intege gaye. Rero ni byinshi rogomba kumenya kuri YouTube ushaka nyine kuba professional, ariko cyane cyane twe twagarutse ku kintu cyateye kuri channel Rocky Momo gusibwa, icyo bita deceptive activity viole. Uyo wa viole instruction na YouTube ni icyo kikuba, kandi muri iyi minsi YouTube na tolerance igira wa ufite abasabo bangahe, wa ugira views zingahe, nago na kimwe yitaho gaye. It's a Boss Sampro bakunda cyane bahoza ku mutima, abari Imana komeza barinde, ariko ukande subscribe kuri channel gaye, ukande like, ndakuna cyane.